Alright. Reka tubanye tubahe ikaze kuri Puzzle Pro TV, inshuti bakunzi bacu aho muherereye hirya no hino hagiye hatandukanye. Twizere ko bumeze neza cyane, weekend yanyu iri kurangira neza cyane, ibintu ari uburyohe. Ryaba ari ikosa ndamutse ngufashe utarakora subscribe hanga kuri Puzzle Pro, ariko niba warakoze subscribe already rwose icara hamwe wenjoying amakuru agiye atandukanye. Umunsi wanone tugiye kwerekeza muri Murera, isaro ry'i Nyanza, kipe ya Rayon Sports. Harimo amakuru menshi cyane agezweho, abakinnyi batandukanye bari gusinya mu kanya gato cyane. Hari umusore umaze gusinya, ese ni nde? Murabona kuri tambuneri arahari, ese amasezerano ye ateye ate? Abandi bakinnyi Rayon Sports iri kuganiriza ni bande? Ni muri iki kiganiro cyose ucyumva cyonkonke, mpamya ko uraza kufite full package kuri ekipe ya Rayon Sports. Kera kabaye kandi ekipe ya PFC nayo yamaze gusinyisha undi musore waturutse muri Ghana, ese uwo musore ninde? Nawe uraza kwa umumenya muri iki kiganiro. Hanyuma ngewe ndi tuyishime Jean-Robert, ni Puzzle Pro TV, kiganiro ukibonye ukora kuri like rwose, ura likinga ukaduha igitekerezo, gusa mbere na mbere ukabanza ukamakinga sure ko uza subscribe. Kabanza ukamenya kwa koza subscribe kugira ngo ujye ubasha kumenya aya makuru agiye atandukanye, ujye ubasha kuyamenya kabisa, nta handi ukwiye kuyashakira atari aha ngaha. Ikipe ya Rayon Sports reka bariyo duheramo, aho nyuma yuko ku mugoroba twari tubabwiye ko yasinyishije uwitwa Niyonzima Olivier SF gihe kingana n'umwaka umwe miliyoni esheshatu, niyo mafaranga yatanzweho ari umumediateur, ari kaseri nimero gatandatu, tipiko kaseri kabisa w'ikipe ya Rayon Sports. Uyu munsi Rayon Sports yasinyishije undi mukinnyi. Mbere yuko tujya kuri uyu mukinnyi umaze gusinya mu kanya gato, reka mbanze mbabwire ko nyine SF yasinye yageze muri Rayon umwaka umwe w'amasezerano, witwa Rukundo Abdurahman cyangwa se Rukundo Rahman, umusore ukomoka BJ Burundi hari Bujumbura. Ku munsi w'ejo Rayon Sports yaramwerekanye bidasubirwaho ko ari umukinnyi w'iki wayo, imyaka ibiri twaramubabwiye. Hanyuma witwa Ganijuru Eli yamaze gusinya imyaka ibiri, yongereye amasezerano n'imyaka ibiri muri ekipe ya Rayon Sports. Uyu musore w'umudefenseri ukina kuri gatatu ikipe ya Rayon Sports, ubwo nuvuga ko gatatu ya Rayon Sports hariho Bugingo Hakim ndetse n'uyu Ganijuru Eli. Mpamya ko njye bari abasore beza cyane bazafasha Rayon Sports cyane cyane mu bijyanye n'ubwugarizi, cyane ko buri ikipe ya Rayon Sports nta n'ikibazo cy'ubwugarizi yigeze igira mu kubaho kwayo. No muri isezi ishize bitagenze neza, Rayon Sports nta kibazo cy'abadefenseri yagize. Nubwo rero Rayon Sports nta kibazo cy'abadefenseri yigeze igira, igize ikijya ku isoko, hari umukinnyi wari umaze iminsi abareyo bibaza ngo deal iteye gute. Ubu ngubu reka mbabwire ngo ni official done deal. Fitina Omborenga nyuma ya Kiyovu Sports na APR FC ageze muri ekipe ya Rayon Sports. Ari uri umukinnyi ukina mu Rwanda agatangira kariyeri akina, agatangira kariyeri muri ekipe runaka akayivamo akajya mu yindi, yewe bikanarangira sotse mu Rwanda, wenda akajya muri Afurika cyangwa akajya i Burayi. Yewe wa mukinnyi we, wumva kariyeri yawe irangiye gute udakinnye muri Rayon Sports? Kandi ibyo bintu wabimbwira, wumva umere ute yo wumvishe ugiye gusoza kariyeri yawe udakinnye muri ekipe ya Rayon Sports? Bamwita Omborenga yifuzwaga cyane na Rayon Sports nyuma yuko ibuze uwitwa Hakizimana Muhajiri yanze gusinyira Rayon. Impamvu yanze kuyisinyira mwese twarayibabwiye, yanze gusinyira Rayon Sports ngo bitewe n'uko nta mafaranga yari ifite cash, ngo ntago yari igiye kumuhereza cash. Ariko tukavuga ngo se Rayon Sports n'abakinnyi bangahe we Hakizimana Muhajiri uzi yambuye ku buryo watinya gusinya ngo ikipe izakwishyure nyuma? Ahubwo bamwe muri aba bakinnyi akenshi bitewe n'uko usanga bafite abakomisiyoneri baba badiringira aya madiri, umukomisiyoneri aravuga ati we n'usinya njye ngomba imbabura mu rugo igomba kwaka kuko ndaba nkugejeje muri Rayon Sports, ugomba gusinya njye tukarangizanya. Umukinnyi yareba yasesengura akabona ntago arabona icyaha umu ajenti, bigasaba ko arajya muri ekipe arabonamo udufaranga twi two guha abo ba ajenti baba bamurangiye ekipe,
ngubwo uburyo Majira atasinye muri rejo kwitwaza ngo Rayon Sport ngo baraganiye ngo barananiranwa Ritadi nta mukinnyi ashaka kumushyiraho pressure icyo kintu abakinnyi mwese mucyumve muri mu Rwanda niba ushaka gusinya muri rejo uragenda gake niba uri mu bihuta bihutishwa n'aba agent bashaka kubarya minjaoro urakomeza uratambuka kujye mu yinde kipe Inde kipe y'Inyarugenge yamushatse yashatse uyu musore Omborenga yaranze indi kipe yamwifuje yarayanze bakunzi ba Rayon Sport reka mbibabwire indi kipe yamushatse yarayanze yarayibwiye ati ho yamwinyobya shaka kuguma gukina indi kipe y'Ugo Amavubi ndashaka kuguma kuri Kariba y'umukinnyi ukomeye kandi kuguma muri Kariba Nuko bandi muri equipe ya competition nka Rayon Sport amashyi menshi kuromborenga bakunzi ba Rayon Sport mukomere omborenga amashyi nyuma yo gutandukana na APR bakamusezerera hari indi equipe yo mu Rwanda yamushatse gusa iyo equipe ntimuyizi ni police yaramushatse amashami omborenga aravuga ati kuza muri police byari byiza pe ni equipe ifite amafaranga ni equipe ihembera igihe ni equipe izagarara Rwanda mu mikino nya Afrika ni equipe igiye kujya muri Sekafa ariko ni equipe itagira abafana icyo ni wakirengagize ni equipe itagira competition ku mukinnyi ureba kariyeri muhaji rukunda amafaranga kuruta kariyeri nahise nkucisha mijisho burana rakubonye nti wambonye Iyi transfer twarayitangaje ya Muhajiri birangira itabaye ariko Muhajiri nahise nkunyuzamo ijisho nubwo benshi bavuze ngo arinyujemo wa Yezu Jean Fidèle ahubwo ngiye nahitamo kuri nyuzamo Muhajiri kurusha uko narinyuzamo wa Yezu Jean Fidèle hanyuma bamwita Omborenga Fitina uyu avuga ko atakigiye hanze y'u Rwanda azakina muri Rayon Sport kuko abona ari imufasha gukomeza guhagarara mu mwanya we mu kipe y'igihugu ibyo maze gukomoza yo namagambo ya Omborenga Fitina amafaranga angana na miliyoni 30 yasabye perezida wa Yezu Jean Fidèle yayamuhaye na salari ya miliyoni 1 ku mwaka Omborenga babebe bwa sisi kabisa bwa sisi mukinnyi mwiza Rayon Sport ibonye umukinnyi mwiza nubango Rayon Sport giye kuba ikipe y'abagabo babandi utuma misiyo ukabatuma ati tugiye guhiga dufata ikirura dufata intare tuyifate rwa mikono tuyizane aho bakinnyi bakabikora ufite sefu muri ekipe yawe iki amakipe yose akomeye byibura hano mu Rwanda sefu yayanyuzemo APR yayinyuzemo Kiyovu yayinyuzemo AS Kigali yayinyuzemo yatakiyemo ni polisi ariko yo sina nayibara mu makipe akomeye aba bakinnyi urabafite bombi baragufasha bafata ikipe bayishyire ku bitugu byabo uwumwe wa peke bayikorere ku bitugu hanyuma idiri yagoye cyane ubuyobozi bwa Rayon Sport ariko babashije kumvisha uyu myugariro w'Amavubi ko yajya muri Rayon Sport birangira babigezeho navuga ngo amashyi menshi kuri wa Yezu Jean Fidèle na namenye Patrick n'abandi bose babivanze muri transfer ikabirangiye ariko abafana ba Rayon Sport reka mbibutsa aka kantu namwe aho muri hatandukanye waba uri kutwumvira mu Rwanda waba uri kutwumvira mu kindi gihugu cyose gitandukanye cyo ku mugabane wa Afrika reka mbarabura aka kantu ese wari uzi ko umufana ushobora gukanda akanyenyeri 7 urwego mugakomeza kugura kapiteni wanyu Kevin yi transfer ya muhi ya Omborenga yayigizemo uruhare byibura ku kigero cya 90% ari mu bantu ba convention mbere Omborenga ari mu bantu bamukonvense kuza muri reyo none se mwakanza akanyenyeri Kevin nawe tukareba ko byibura iki cyumweru kiravamo Kevin miliyoni 40 za Kevin zabonetse ushatse watanga 1000 ushatse watanga 5 ushatse watanga 10 20 50 miliyoni 1,210,000 zose zirakirwa urazohereza zikagenda mureke twibakire Rayon Sport ikomeye nabira by'amatora ari mu kwezi kwa 10 tuzagera dufite ekipe ikomeye mwatora uwo muzatora mwahindura ubuyobozi ko mubishaka ariko byibura rero tuzaba dufite
azaba ari ikipe ifite competition, ari ikipe iri ku rwego ruhatana. Hanyuma uyu undi myugariro ukomeye arategerejwe mu ntangiriro z'icyumweru gitaha. Arategerejwe kandi umutoza Rayon Sports aravugwa Robertinho. Aravugwa Robertinho twaramubabwiye. Robertinho anga kuri Pazo Pro turamubabwiye rwose. Robertinho Goncalo Alves. Robert Vitaro Robertinho umunya Brazil niwe uri imbere ku ruhembe rw'imbere ku batoza bagomba kuza gutoza Rayon Sports. Rayon Sports kandi ngo ntishaka guherekeza, irashaka guhangana igikombe heruka 2019. Urumva imyaka ibaye myinshi. Imyaka ibaye myinshi kabisa. Imyaka ibaye myinshi kuva wa Yesu yaza kipe rwose imisinzi cyo bita igikombe. Omborenga fitinare akaba yamaze kwifotoreza mu mwenda w'ikipe ya Rayon Sports. Ubomborenga fitina n'umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports bidasubirwaho mana yange. Iyi weekend yari fire, yari umuriro gusa. Muri Rayon Sports bari kuraga imiriro. Yari imiriro imanuka nyuma ya safe Omborenga ararangiye. Icyumweru turatangira jo kuwa mbere. Harimo izindi ntwaro ziteye ubwoba, izindi mbunda z'imisada turaza kumenya zirasinyira ikipe ya Rayon Sports. Icyo musabwa ni iki? Ni ugukora subscribe aha ngaha kuri Pazo Pro. Ni ugukora subscribe kuri Pazo Pro. Niba utayikora, niba utayikoze, sinzi aho uzajya ukura amakuru agezweho. Ni hehe tukugezaho amakuru meza neza atokombo yasesenguye neza bimeze neza? Hanyuma rero Rayon Sports se ubwo ntitwaba tuyiretse, tube tuyivuyeho. Ibindi byinshi byinshi kuri Pazo Pro guherejo kuwa mbere ugakonkobo kukagera icyumweru cyose kikarinda gishira. Tuzaba turi kwa kubita makuru ya Rayon Sports igiye gukora marikirite magusa, igiye gusinyisha abakinnyi bashya. Hari amatike abiri yohereje hanze y'u Rwanda agomba kuzana abakinnyi. Ese abo bakinnyi ni bande? Kuri Pazo Pro niho uzabamenyera ku ikubitiro uru wa mbere kabisa. Hari umuzamu yitwa Pasi yabamagaju. Uyu muzamu arategerejwe muri ekipe ya Rayon Sports rwose. Ibiganiro bigeze kure bira advanced. Ndi kuri yo Pasi. Uyu munyezamu agomba kuza gukinana Rayon Sports. Ako na kandi kantu nta tutarenze ingoye ngo tubere kubabwira abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports, ariko ubwo tuzakinjiramo neza cyane ku munsi w'ejo. Hanyuma reka tuve muri Rayon Sports. Ariko uwitwa Omborenga fitina kimara gusinya yavuze ngo si uzarota ageze imbere y'ibihumbi byinshi bikunda Rayon Sports. Ati sinyo uzarota mbonye uri amufana ari kundirimbira mu mugongo. Ati nagashya. Hanyuma ku munsi w'ejo marabizi ikipe ya APR na Police zahakinira muri Stade Amahoro ku isaha Isa 11 nibwo match iteganijwe. Match yo gufungura Stade Amahoro kumugaragara noneho. Ikipe ya Peri kuri uyu w'icyumweru yerekanye umukinnyi wayo yasinyishije undi w'umunyagana witwa Duda Yusuf Said w'imyaka 23 y'amavuko. Uyu mukinnyi akina hagati mu kibuga akavuye muri ekipe yitwa FC Smartex y'iwabo muri Ghana. Ano umusore muto cyane aracyafite imyaka 23. Ese mwe muratekereza ko ari he ekipe iri kugura neza? Mumbwire. Rayon Sports iri kugura abakinnyi basanzwe bakina muri iyi shampiyona izi. APR ikajya ku isoko mpuzamahanga. Iri soko mpuzamahanga ikipe ya Rayon Sports niryo yari imaze iminsi yahiraho, ariko imaze iminsi irivugurira iravuga ngo ntabwo tuzongera guhahira kuri iri soko mpuzamahanga. Turagaruka duhare kuri iri soko ryo mu Rwanda. APR irashaka kugera mu mikino y'amatsinda ya CAF Champions League. Niyo mpamvu yagiye guhahira muri ibi bihugu. Reka twizere ko
abakinnyi iri kuzana ibizeye batazaba amaflop. Twizere ko rwose tugiye kubona byibura none abakinnyi beza abashoboye muri shampiyona yacu y'u Rwanda. Tubyizere kuko muri kujya ku isoko mukajyanayo n'amafaranga menshi tutatinya kwita amafaranga y'umurengera. Ubwo twizere ko rwose ibintu biraza kugenda neza. Turaza kubona umupira uryoshye, uryoheye amaso, abanyarwanda baraza kubona kabumbi iteye ubwoba. Ubwo rero APR iri gusinyisha, Rayon Sports igasinyisha, andi makipe aracyatuje, ariko ubwo ibyo byose tuzagenda tubimenya uko igihe kizajya kigenda gishira. Ahangaha kuri Puzzle Pro TV, niba utarakora subscribe, mana yanjye sinzi. Twari turi muri weekend, yari amakuru amwe agezweho ya transfer, cyane cyane muri izi transfer zibaye muri iyi weekend. Twe turakora, ntago ntacyatubuza gukora, tugomba gukora uko byagenda kose, tukabahereza amakuru imvura yagwa izuba ryava. Twebwe ntabwo tujya twugama, tuba tugomba kuba hano kugira ngo tubapokeze amakuru, ibintu bigende neza cyane. Hanyuma rero reka minira amakuru kuri Puzzle Pro yo nakazaza. Ubwo reka tuzasubire ku munsi w'ejo, twongera kuri amatransferi agiye atandukanye azari kuvugwa muri aya ma equipe, yaba APR, yaba Rayon Sports, yaba Kiyovu, yaba Police. Cyane cyane tuzibanda kuri uyu mukino turebe byinshi cyane bizawuvaho. Guma kuri Puzzle Pro TV, ibyiza byose ntabikwiye kuba biri. Nari tuyishimeje Gilbert, ciao.